Muraoneza banje kwasuza mbifuze mori imana imigisha ituruka ku mana yongereho ijambo muhirwa twarone tujye kuganira ku giheburayo ku nyuguti zishyigize n'ingufu zo kumenya igiheburayo mbese akamaro bidufitiye kugira ngo twumve mu rurimi gakondo ururimi rw'umwimerere ibintu byagiye byandikwamo. Uyu munsi rero tukaba tugiye gukomeza twiga inyuguti lamed. Lamed ikaba ari inyuguti ya 12 ikaba ifite umubare uyihagarariye 30 ikaba yandikwa lamed yandikwa lamed mem na dalet, bivuze ngo kugira umutima udahemuka niba umuntu akwizeye ntuhemuke ariko ngo ubikore ubigambiriye. Tuvuge ugakomera ku mugambi mwagiranye n'umuntu ukawukomeraho mbese bitarimo byo kumena amabanga cyangwa se ugenda wasasa abantu uvuga ibintu hirya no hino. Nimba ugiranye umuntu igihango ugakomera ku cyo gihango mwagiranye ariko bitavuze ngo ugende wasasa amagambo hirya no hino, kuko iyo loyalty nuko kudahemuka bishobora kuvamo ibindi bintu bitari bigambiriwe. Nimba rero umuntu mugendanye mugakorana ibintu bigume hagati yanyu murebe kumva ikemura bitarinze kujya muri rubanda, nibwo budahemuka. Kuko burya iyo ugiye uvuga ibintu harimo igihe byica ibyari kuba kubera ko wagiye ubivuga bitari ngombwa kubyasasa hirya no hino. Komera ukomere ku ibanga, ibyo ukoze bigume hagati yawe n'umuntu mubikoranye, hato rubanda bataza kubyivangamo kuko amagambo niyo atangirira ugasanga ibintu bigeze iruduri. Nibyo rero Lamed twigisha cyane cyane ikaba ari n'umutima w'inyuguti z'igiheburayo kuko ihurizwamo hagati bisa nk'uko watangiriramo kuri alef ukajya kuri tav, Lamed uyisangamo hano hagati. Ni nk'umutima rero w'inyuguti z'igiheburayo. Lamed kandi twigisha uko dusabana n'Imana. Ni gute dusabana n'Imana? Hari uburyo bubiri bw'ingenzi tugomba kwibandaho iyo dushaka gusabana n'Imana. Hari ugusoma ijambo ry'Imana ukarimenya ukaryumva, ariko naho uburyo buhebuje butuma dusabana n'Imana ni muri Kristo. Kristo ari we nzira, ukuri n'ubugingo, niwe ushobora kuduhuza n'Imana, ingufu zacu zikanyura muri we zikaduhuza n'ingufu z'Imana, bityo nibwo dukomezwa mu kwizera kwacu binyuze muri Kristo kugira ngo tugere ku Mana Data. Lamed kandi itwibutsa ko kwiga no kwigisha ari ngombwa. Iyo ushaka kwiga neza urigisha. Uburyo bwiza bwo kwiga neza ni ukwigisha. Burya iyo wigisha wiga ibintu mu buryo bwiza kandi ukabifata neza, kuko nyine nawe ukeneye kugira ngo wisumbure ubumenyi wiga ibindi wiyungure byinshi. Iyo wigisha rero burya ni uburyo bwiza bwo kwigisha. Uburyo bwiza bwo kwiga sorry. Ni gute tumenya Imana? Lamed itwibutsa na none ko mu byo dukora byose tugomba kumenya Imana. Tumenya Imana cyangwa tuyubaha gute? Fungura amaso yawe urebe ibyo Imana yaremye, noneho uyubahe ukurikize ugushaka kw'Imana, maze nawe ugume mu busabane n'Imana, aho kugira ngo iryo isi bikure kujyana mu isi, ahubwo ugume mu Mana. Kuko igihe cyo kuri ino si ni gito, ni imyaka itarenze ijana, ariko ubuzima bw'iherezo butagira iherezo ni ubw'igihe cyose butagira iherezo. Ibyo bintu iyo ugize mu mutwe ukabyumva, ukumva ko ubuzima buzaza nyuma y'ubu ari ubuzima buzira iherezo, aho ibihe bidashira, nibwo utangira kumva ko nawe uri kwegera Imana. Lamed kandi rero nk'uko twayibonye niyo nyuguti ndende mu giheburayo, kuko
uko yandikwa yo urabona izindi zose zandikwa ziva mo hagati zikagira hasi ariko yo yandikwa kuva hejuru ukarinda ugera hasi niyo ndende bivuze ngo kuba rero ndende itwibutsa nanone intera iri hagati y'umutwe n'umutima wacu nuvuga ngo intera ndende ku isi ntabwo ari umuhanda uva muri Amerika ukagenda ukagera muri Afurika y'Epfo no intera ndende ya mbere ku isi iri muri wewe kandi ushobora kuyikwereka bikagutangaza kugira ngo uve ku mutwe ugere hano ku mutima wawe niyo ntera ya mbere nini ku isi kubera ko icyo umutwe utekereje ukurura wishyira umutima wawe watekereza ugakurura wishyira noneho ntibishobora guhura ni ukuvuga ngo kimwe gikurura kiganisha hasi ikindi kigakurura kiganisha hejuru kugira ngo muzabihuze nicyo Kristo yatubwiye bita gutuma imisozi yimuka kwimura imisozi ikaba mu nzira uwo musozi ukwimbere ukakuva imbere uwo musozi w'ikibazo ukakuva imbere kugira ngo uvane uwo musozi ukuri imbere ni uko ugomba kuwunyeganyeza uwunyeganyeza gute rero niryo banga dusanga mu byanditswe na Thomas Gospel ya Thomas Evangelia Thomas abantu benshi batajya bavuga birimo neza nubwo mu yandi mavangeli babivugaho gato ariko mu ivangeli ya Thomas babivugaho neza kugira ngo usunike uwo musozi ukuri imbere ukubangamiye nuko ugomba gufata ubwenge bwawe ibitekerezo byawe ukabihuza n'amarangamutima ni gute ubigenze rero kugira ngo bizahure ufate ibitekerezo byawe n'ubwenge ubihuze n'amarangamutima bimere gutya sinzi ko ari benshi bashobora kubishobora byibuze wenda Kristo niwe ubishoboye ariko tugerageje byibuze tugafata ibitekerezo byacu n'amarangamutima yacu byibuze bikaba byakwegerana bikamera gutya ibibazo byose bitwugarije n'imisozi yose ituri imbere yakwimuka ikiruka igahunga nuko rero dushobozwa na Kristo uturimo cyane cyane dukurikiza ibyo yatubwiye kugira ngo tubashe kuba twakwimura imisozi yacu byibuze tuyisunikeho tuyirenze nk'imisozi itanu cyangwa icumi bityo tugire amahoro dusabane n'Imana iteka ryose nk'uko bitwifuriza dukora ugushaka kw'Imana murakoze rero Imana ikomeze ibarinde na utaha Jean Muhirwa Shalom, shalom, shalom.